ntabwo nyuzwe kubera amahame ya ADEPERI twese tuzi turi hano ntitubice hejuru. Uyu munsi nidukenera gutumira korali yo muri Catholique ivuye Saint Michel izaza Nyarugenge iririmbe kuri stage ku gatuti hariya iririmbe. Muri context dukoreramo umurimo w'Imana no guhamagara no gutumira abo dufatanye umurimo. Nanone tureba taramo turaba turi kumwe n'umuhanzi w'icyamamare Israel Mbonyi. Utaka recommendation muri ADEPERI utaka ibyangombwa kugira ngo ajye kuririmbira ahandi tukamwakira nk'uvuye muri indi torero wenda benshi batazi uyu munsi cyangwa se bazi. Hanyuma bivuze iki ku butumwa bw'abandi bantu bazava hanze ari abahanzi ba gospel ariko mu yandi matorero bazaza ku gatuti Nyarugenge n'ahandi bakaririmba? Ntekereza ko atari ubwa mbere nsobanuye ibi bintu muri ADEPERI. Reka mbe kiriya kandi natwe twese tube kiriya, ntago tujya tubeshya mu byo mu ndangagaciro zacu, ntago twaba dukijijwe ngo tubeshye. Ibyo ngiye kubabwira nibyo mutujyanira kandi niko kuri. Ntago Israel Mbonyi iyi minsi turimo abantu benshi nimujya kwitegereza bararushye, stress ziri kuri ku kigero cyo hejuru, ama depression n'ama divorce. Ariko twebwe mu musanzu wacu twumva twatanga mu gihugu kiza nk'iki cyaduhaye inyubako. Igiterane cyakozwe na Korali Hoziana hari mu 1995 nibwo nakiriye Yesu umwami n'umukiza wanjye, nkava mu bintu byari bingose bitabi byari byaranyishe ibyagwa nari mpfuye nabi. Aho rero niho nakuye aka gasura mureba, nariretse byari rinzengereje. Ese shimwe, amazina yanjye nitwa Rukundo Jarik, ninge koordinateri wa Shalom Gospel Festival. Mu busanzwe nkaba ndi umuyobozi wungirije wa mbere muri Korali Shalom. Hano rero duhari turi Korali Shalom, turi kumwe n'umushumba wacu ururembo rwa Kigali Rurangwa Valentin, tukaba turi kumwe na perezida wa Korali Ndahimana Gaspar na Habimana Jean Marie Vianney, umuririmbyi muri Korali Shalom. Iruhande rwanjye ndi kumwe na Charlotte nawe n'umuririmbyi muri Korali Shalom. Hepfo ndi kumwe na Clement Roger hagarariye abaterankunga abadufashije kugira ngo kino gikorwa kigerweho. Mu magambo makeya twihuse, turi hano ku bwa Shalom Gospel Festival. Ni festival yateguwe na Korali Shalom ibarizwa ADEPERI ururembo rwa Kigali paruwasi ya Nyarugenge. Ni festival irimo ibintu bitatu by'ingenzi. Igikorwa cya mbere cyabaye ejo yari youth seminar, twari turi kuganira n'urubyiruko rwa ADEPERI ifite intego ivuga ngo urubyiruko ADEPERI yifuza. Twaganiriye n'urubyiruko turi kumwe n'umushumba mukuru wa ADEPERI. Urubyiruko ruhabwa umwanya wo kubaza no kwisanzura ku byo batekereza ku itorero ryabo nyuma y'uko bari bahawe ikiganiro n'umushumba mukuru ku rugendo rw'impinduka rw'itorero ryacu ADEPERI n'ibyo itorero risaba urubyiruko. Uyu munsi hari ikindi gikorwa nanone kiri muri Shalom Gospel Festival gikomeye cya Supporting Single Mothers, kiraza kubera kuri ADEPERI Kinyinya. Korali Shalom dukora umurimo w'Imana mu ivugabutumwa ryo kuririmba, ariko tugakora n'ivugabutumwa ry'imirimo. Umwaka utambutse twakoreye mu ntara zigera muri eshatu z'igihugu, Amajyaruguru, Burengerazuba n'Amajyepfo. Burengerazuba twakoreye muri Karongi imbere y'isoko rya Karongi, turi twakiriwe na ADEPERI i Karongi. Ihuye twari kuri ADEPERI yitaba imbere y'isoko, naho niho twakoreye. Twagiye tuhakorera rero ibikorwa by'urukundo, dutanga amamitiweli. Hanyuma muri Kigali rero niho hari hatahiwe, twakoranye n'itorero ryacu ururembo rwa Kigali n'inzego bwite za leta muri aba batewe inda ziba zitateganyijwe cyangwa babyariye mu rugo. Korali Shalom rero ku bufatanye n'ururembo rwa Kigali twifuje gukora kuremera abo bantu, kuko baba basa nk'abatakaje icyizere cy'ubuzima. Hari abo dufite bari bararangije kwiga imyuga, abo ngabo bo muri Kinyinya
dufite n'abandi tuzakorana n'umufatanyabikorwa Save the Children ukorera mu Bugesera, we azadufasha mu kubigisha, azadufasha mu ba single mothers 15, hanyuma Laman badufashe kwigisha nabo umwuga abantu aba babiri. Hanyuma uyu munsi rero kuri ADPR ya Kinyinya, paruwasi ya Kinyinya, hari abo dufite 47 barangije kwiga iyo myuga, harimo umwuga w'ubudozi. Korali Shalom n'ubufatanye n'ururembo rwa Kigali twabageneye imashini 47 zo kudoda, kugira ngo nyuma yuko twababwirije cyangwa tugenda tubwiriza, tugerageza no gukora ku buryo umuntu yongera kugarura icyizere cy'ubuzima. Igikorwa cya gatatu aricyo kizaba gipfundikira ibyo bikorwa byose, kizaba kuri tariki 17 kuri iki cyumweru hano muri BK Arena. Ni konseri, tuzaba turi hano guhera saa sita, imiryango izaba ifunguye saa 8 tuzaba dutangiye konseri. Konseri turi kumwe n'umuhanzi Israel Mbonyi na worship team ya Ntora n'umuvugabutumwa w'umunsi Dr. Pastor Danny Daniel guturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndumva ibikorwa byose dufite muri Shalom Gospel Festival sanubivuzeho, mbashimira namwe mwadufashije kubyamamaza n'abafatanyabikorwa bose mubona bari aha ngaha, kandi twizera yuko Imana ikiri kumwe natwe. Ndumva nakakira perezida wa korali tubwire ibikurikira. Murakoze. Yakubahwa mushumba w'ururembo rwa Kigali, yakubahwa uhagarariye abafatanyabikorwa ba korali Shalom, banyakubahwa abayobozi dukorana umurimo w'Imana muri korali Shalom, namwe banyakubahwa mushinzwe ibitangazamakuru bitandukanye, kugira ngo mbasuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe. Murakoze. Kugira ngo koordinata ibyo nagombaga kuvugaho byose arabisobanuye, nta mpamvu yo kubisubiramo, ariko nk'uko mubizi nyine uyu munsi cyangwa se n'uyu mwanya no kugira ngo tuganire namwe, kugira ngo nk'ijisho ryacu nk'abantu batugerera kure aho tudashobora kugera, namwe mugire uruhare rwo kugira ngo dufatikanye muri uyu murimo mwiza w'ivugabutumwa. Yakubaha mushumba, rero ntabwo nizimba mu magambo cyane, kugira ngo mbahe ikaze muri uyu mwanya mwiza dufatanyijemo namwe, nk'uko iki gikorwa twagitangiranye, nk'uko tubivuga ko ari ku bufatanye bwa Korali Shalom n'ururembo rwa Kigali. Nagira ngo mbashimire ko mwitabiriye uyu muhango kuganira n'itangazamakuru, ngira ngo nanabakire dukomeze tugende tuganira ku bijyanye n'iki gikorwa cya Korali Shalom. Imana ikomeze iduhane umugisha. Muraho neza mwese, ndabasuhuje nanjye mu izina rya Kristo Yesu. Amazina yanjye nk'uko bayavuze nitwa Pastor Valente Rurangwa, ndi umushumba w'itorero ADPR mu rurembo rwa Kigali. Ururembo rwa Kigali rukorera mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali, aritwo Gasabo, Kicukiro na Nyarugenge. Rukaba rufite amaparuwasi 12 ndetse n'amatorero cyangwa ibyo twitaga kera imidugudu igeze ku 161. Dufite amakorali, dufite amakorali asaga 600 mu rurembo rwose. Muri ayo 600 rero hakaba harimo na korali Shalom. Korali Shalom ikorera umurimo muri paruwasi ya Nyarugenge, nayo mbere y'umuyobozi, mbere y'umushumba. Twishimiye uyu mwanya
twabonye nk'itorero ariko nanone na Korali Shalom turi kumwe kugira ngo tunamenyekanishe ibikorwa birimo bikorwa cyane cyane muri iki cyumweru turiho twitegura iriya konseri izaba ku cyumweru tariki 17. Bisanzwe torera DPR mu cyerekezo cyaryo harimo guhindura ubuzima bw'abantu mu buryo bwuzuye twifashishije ijambo ry'Imana. Iyo tuvuze rero guhindura umuntu mu buryo bwuzuye biba bisobanuye mu buryo bw'umwuka bwa roho ariko no mu buryo bw'imibereho yindi isanzwe umuntu akaba ari umuntu wuzuye mu mpande zose. Uwo niwe muntu igihugu gikeneye, niwe muntu Imana ishaka, niwe muntu n'itorero ADEPR twifuza ko yaba ari we uriho muri iki gihugu cyacu ndetse n'ahandi hose dushobora kugeza ubutumwa bwiza. Rero iyi konseri yateguwe turatekereza yuko ari ubundi buryo bumwe buzadufasha kugeza ubutumwa bwiza ku bantu benshi ndetse biganjemo abatajya bashobora kubona umwanya uhagije wo kuza mu nsengero ariko nabaza mu rusengero kwiyumva ko bakinguriwe imiryango ya BK Arena kugira ngo baze bumve ubutumwa bwiza, nabyo turizera neza yuko arandi mahirwe ku bantu benshi baba abanyetorero bitorero rya CHADEPR yaba andi matorero n'amadini ari muri iki gihugu no muri uyu mujyi n'undi muntu wese uzumva ashaka kumva ubutumwa bwiza imiryango irakinguye. Rero nkuko koordinateri w'iki gikorwa yabivuze, ntabwo ari indirimbo gusa, ntabwo ari ijambo ry'Imana gusa teganijwe muri iki gikorwa, ahubwo mwumvise ko hari n'ibindi bikorwa byiza birimo n'ibikorwa byo gufasha baba bari aba single mothers bari abana b'abakobwa bagiye baterwa inda zidateganijwe bamaze igihe bigishwa imyuga. Twabateguriye uyu munsi kubaha ibikoresho bishobora kubafasha, imashini zidoda. Ni igikorwa tuza gukomerezamo tuvuye hano ariko kandi yabivuze ko ku munsi w'ejo twari dufite conference nini y'urubyiruko rwo mu itorero ryacu rya ADEPR yari ihuje abajene bageze kuri 380. Mwaka ushize murabizi benshi hano twakoze igitaramo cyabereye hariya mu mujyi hariya bita muri Car Free Zone, twari twakise Bye Bye Vacances. Cyaryoheye urubyiruko rwacu, kitabiriwe n'urubyiruko rurenga 8,000 kandi abarenga 100 barakizwa bakira Yesu. Abenshi ni abakristo bahariya i Nyarugenge. Rero uyu mwaka twashimye kubihuza n'iyi konseri kugira ngo noneho urubyiruko rwacu twicarane tuganire kuri ADEPR. ADEPR twifuza
ADPR kuva dutangira urugendo rw'impinduka hari imvugo twakunze gukoresha ivuga ko dukwiriye kugira ADPR imana ireba ikayibona nk'itorero itorero rikwiriye ariko n'abanyitorero bayireba bakavuga bati iyi niyo ADPR twifuza ariko si saho gusa bikwiye kugarukira tukavuga tuti n'igihugu ikoreramo kibonye ibikorwa ikora kibonye uburyo mu cyerekezo cyayo koko ifite guhindura ubuzima bw'abantu mu buryo bwuzuye n'igihugu kikaba cyavuga kiti iri ni ryo torero twifuza natwe ko ryakora muri iki gihugu rero twifuje kuganira n'urubyiruko rwacu kugira ngo rutubwire ngo ese iyo tuvuze ngo ADPR twifuza namwe nk'urubyiruko niyo mwifuza nk'abana bacu ko twebwe turahari uyu munsi ariko ejo aho turi nibo bazaba bahari nk'abayobozi ADPR mwifuza y'ejo hazaza ikwiriye kubimeze gute ikwiriye kuba ikorite isite imezite wabaye umwanya mwiza rero wo kuganira nabo kandi batanze ibitekerezo byiza bishimishije turabashimiye cyane kubw'uyu mwanya turakomeza tuganire Imana ibahe umugisha mu izina rya Kristo Yesu murakoze ari byabajijwe umushumba ibyabajijwe perezida ariko hari ibyo mbona nahita mbasha gusubiza nka koordinateri cyane reka mpere hari icyo bagiye babaza ugasanga birahura kuki tutishyuje reka bari icyo mperaho muri gospel cyangwa mwivugabutumwa Korali Shalom dukora ndashaka tuze kubitwara gutya ntago iteka inyungu ziba ku mafaranga cyo ni cyambere cyakabiri twebwe inyungu yacu ya mbere niyo twamamaje ubutumwa bwiza mpereye nigeze kukivugaho mpereye aho twe twavuye cyase abatubanjirije abababwirije akenshi ntago bishyuje barazaga cyane ubu hari abakiza bagakora ibiterane mujya mubona bigari kandi baba bafitemo ibyo bashoye umuntu akaza bakamubwiriza perezida araza kubigarukaho yakirijwe mu giterane cya Hoziyana ariko ubu ni perezida wa Korali Shalom twebwe rero iyo dutegura konseri nk'iyi ntidushyireho kwishyuza hari abantu nk'uko twabivuze dutekereza dushaka mushumba yabigarutseho urubyiruko iyi nyubako izama abantu benshi batandukanye harabaza kwentertaininga harabaza kurebamo match ariko hari nabaza n'umubindi bigiye bitandukanye bihabera noneho twebwe turashaka kuhaza dufite message dushaka gutanga yo kwakira Kristo dufite intego iri muri Yohana 14 umurongo wa mbere ivuga ngo ntimutinye mwizere Imana nanjye munyizere iyi minsi turimo abantu benshi nimujya kwitegereza bararushye stress ziri kuri ku kigero cyo hejuru ama depression n'ama divorce ariko twebwe mu musanzu wacu twumva twatanga mu gihugu kiza nk'iki cyaduhaye inyubako ni uburyo twavura izo stress izo depression dukoresheje ijambo ry'Imana rero twararebye tugiye kuvura umuntu cyase gutanga message tukishyuza harabo tutabona kandi usibye n'iyi nyubako tubona ko ihenze nibyo bitaramo bindi nababwiye twakoze umwaka ushize siritu nk'iki Karongi nimujya kuri YouTube channel yacu kiriho nacyo cyari gihenze cyo cyabereye hanze mu kibuga kandi tujyana sound iri full byose turishyura ariko twebwe tubanze tubyumvikaneho inyungu yacu ntagirikare ntagara amafaranga nuko abantu bakizwa umuntu umwe arahagije Bibiliya iratubwira iyo umuntu umwe akijijwe mu ijuru impundu ziravuga Kristo yasize 99 aza gushaka umwe inyungu yacu ya mbere hano muri BK Arena dushaka nuko abantu bakira bakabona Kristo uruhura imitima ikindi nshaka gusubiza ni cya Israel Mbonyi
karenga ashobora kuza kubera ko wenda ari umubare mwateganyije bikarenga mutekereza iki kuzafasha abo bantu hariho n'igihe bavuga ko inyubako yuzuye wenda ari imyanya imwe n'imwe bafunze mutekereza iki kuri abo bantu ushobora kuza kutazabasha kwinjira of course kwinjira n'ubundi okay murakoze iyi nyubako n'ahandi hose habe hahuriza abantu hari amategeko abahagenga kandi niba inyubako yakira abantu 10,000 nago washyiramo abantu 20,000 ahubwo wabugiye guteza ibindi bibazo gahunda iriho ubwo tuyise kamite ngisubiriza wenda n'undi wari kuza kukibaza kwinjira n'ubuntu ariko hari amakondisiyo abiri kondisiyo ya mbere abana bagomba kuza bari kumwe n'abantu bakuru iya kabiri n'abantu bakuru bagomba kuba bafite irangamuntu ibaranga kugira ngo tubashe mu buryo bw'umutekano haboneke uburyo kitumenya ngo ni Gedeo waje cyane Jarike waje hanyuma haramutse huzuye subwa mbere hano habereye ikintu konseri kuzura niyo hujuje mujya kubona message ko ticket zibaye sold out siko bigenda natwe rero nihuzura tuzafunga ubwuza niyo mpamvu twashyizemo interval y'amasaha 2 imiryango izafungura saa 6 konseri nyiri zinitangire saa 8 ubwo nibigera saa 6 na 50 cyase saa 7 na 30 ko sari kuzura icyo tuzakora tuzahita dushyiraho communique nicyo namwe mudufasha mu buterankunga muduha bizahita bigera ahantu ko inyubako yuzuye icyo nayo ngiye gusubiza nka abagenzi banje nabagasubiza ikindi nicyo kuri Israeli mbonye reka mbe clear kandi natwe twese tube clear ntago tujya tubeshya mu byo mu ndangagaciro zacu ntago twaba dukijijwe ngo tubeshye ibyo ngiye kubabwira nibyo mutujyanira kandi niko kuri ntago Israeli mbonye twamwishyuye icyo twakoze twakoze kumwegera tumwereka ivuga butumwa dufite tuganira nawe tumubwira ko dufite konseri muri arena konseri yari mu kwezi kwa 11 ariko kuboneka kwa mbonyi kuboneka kwa sare niyo mpamvu yaje tuganira yuko konseri tutazishyuza aratwibwirira ubwe kuba mutazishyuza nange ndumva ari byiza tugiye kubwira kuririmbira abantu batabashaga kuzamo hano hano ntago ari event nyinshi zimaze kuberamo z'ubuntu rero tumaze kuganira nawe twemeranya tubonye na availability yaha itariki 17 Israeli mbonye ntago twamwishyuye uko niko kuri abaye twaramwishyuye nawe na management ye twabibabwira ariko ntago twigeze twishyura Israeli mbonye kuko natwe event yacu n'ubuntu muhumure tsaba murakoze ubwo ibindi oya oya nabyo habaye ari ukumutegera mba mbibabwiye nago Israeli mbonye nta any cost tumugomba nta giciro tugomba Israeli mbonye ngira ngo arabisobanuye neza ku byinshi nari nagiye mwari mwagiye mumbaza yewe mu magambo make cyo navuga iyo twamamaje ubutumwa niyo nyungu yacu y'ukuri kindi yabahaye urugero ababwira ko nange nakirijwe mu giterane Hoziyana yari yatumije yari yakoze kandi nayo ntiyari yishyuje ariko no munsi wa none ndi umunyarwanda mwiza wubaha Imana nkubaha n'igihugu kandi nkatanga umusaruro mu gihugu cyanjye by'umwihariko nkumva muri jyewe nguwe neza kandi mfite n'ibyiringiro by'uko nzabona ubugingo bw'iteka iyo nyungu hari ahantu wayigura amamiliyoni tuzatanga hano yagura ibyo bintu nta kintu watanga ngo ugure amahoro niyo mpamvu natwe twiyemeje gutangira ubuntu kuko natwe twaherewe ubuntu kugira ngo abantu Imana yaremye bagubwe neza muri bya bibazo byose twagiye tubabwira twagiye tureba kugira ngo tubabwire tubabwirize ubutumwa bwiza ku kijyanye na korali ko twagiye tuzamuka nkuko tubizi twese korali itangira nyine yari abantu bo hasi batoya twebwe twe twatangiye turi n'abana b'ishuri ryo ku cyumweru tutangira muri 83 muri 83 85 hamwe n'uko Imana yagendaga iduteza intambwe dusanga dukwiye kugira izina twitwa korali umunezero birakomeza ko tugenda dukura tugeze muri za 93 hari hamaze kuzamo abubatsi ngo
twabanje kwitwa n'urubyiruko ahubwo hejuru ya y'umunezero twavuye ku munezero tuba korali y'urubyiruko yari Nyarugenge. Tugeze muri 93 dutangira kugira abagabo n'abagore bubatse ingo, tubona tudakwiye gukomeza kwitwa urubyiruko. Nibwo twicaye dushaka izina twakwitwa, duhitamo izina ryitwa Korali Shalom, izina ryiza risobanuye amahoro, riri mu rurimi rw'Igiheburayo ariko mu Kinyarwanda cyacu risobanuye amahoro. Tubona rero iryo zina ryo ritubereye kugezana n'uyu munsi wa none, aho tugeze muri turenga abaririmbyi 140, dufitemo abubatse ingo kandi babanye neza kubw'ijambo ry'Imana no kubw'umurimo w'Imana dukora za nyungu twababwiye, kuko murabizi muri iki gihe ari nayo mpamvu duhagurutse tukahuza abantu benshi hano muri arena. Hari ibibazo by'amadivorce n'ibiki, ariko twebwe tufite ingo zibanye neza zuzuye umwuka wera kubera ijambo ry'Imana. Abagabo rero abubatse tugeze kuri 78%, dufite n'urubyiruko narwo rugeze ku mubare wa 22%. Nuko rero Shalomu yagiye itera intambwe kandi turacyakomeje. Ubu mu minsi iri imbere dushobora kuzongera nanone tukaba twatekereza no kurindi zina, uko Imana igenda idushoboza no kwishurirwa rigenda rizo. Birumvikana mu murimo w'Imana habamo birantega nyinshi, habamo ingorane nyinshi, twagiye duhura na byinshi bishaka kutubuza umurimo, ariko hamwe no gusenga Imana hamwe n'abayobozi bacu b'itorero Imana yashyizemo umwuka wera ngo batubungabunge, tukagenda dutambuka bya bibazo. Ibibazo byo ntibibura mu murimo w'Imana, ariko hamwe no gusenga Imana no gushyigikirwa tugenda tubitambuka. Murakoze. Nitwa Ikuzo Emmy, nkorera ikinyamakuru Ihumure TV. Hanyuma ngira umugisha wo kuba umushumba ahereye ku kintu numvaga nshaka kubaza, kavuga ati ADPR twifuza. ADPR twifuza, isi ikeneye, igihugu gikeneye, urubyiruko rurayivuga, uhikiyo ADPR. Hanyuma muri iki gitaramo turaba turi kumwe n'umuhanzi w'icyamamare Israel Mbonyi. Utaka rekomandasiyo muri ADPR, utaka ibyangombwa kugira ngo ajye kuririmbira ahandi, tukamwakira nk'uvuye muri indi torero wenda benshi batazi uyu munsi cyangwa se bazi. Hanyuma bivuze iki ku butumwa bw'abandi bantu bazava hanze ari abahanzi ba gospel ariko mu yandi matorero bazaza ku gatuti Nyarugenge n'ahandi bakaririmba? Nakoze ngira ngo nahera ku cyumwe ni data yahereyeho abaza ati se Mbonyi kumubona yaje gufatanya na Korali Shalom, yaje gufatanya na ADPR, kumubona muri ADPR bisobanuye iki? Ntekereza ko atari ubwa mbere nsobanuye ibi bintu. Muri ADPR biremewe yuko umuvugabutumwa, umuririmbyi, umuhanzi, korali ashobora gutumirwa muri indi torero akagenda akavuga ubutumwa. Ibyo tubisobanuye kenshi, nkagira ngo nongere mbisubiremo. Amakorali yacu aragenda, Shalom igigenda, Jehova Jire igigenda, amahoro aragenda, amakorali yacu menshi aratumirwa kandi akagenda. Ahubwo nukwibaza ngo bikorwa bite? Aho niho ikibazo kiri. Rimwe na rimwe usanga abantu babigonganiraho n'abandi. Mu by'ukuri itorero reka turifate nk'umuryango, dufate famille ADPR, dufate na famille anglicane, bakaba ari abaturanyi. Umwana wo mu muryango, umwana nka Shalom muri famille ADPR, byashoboka bite ko umuturanyi yamwifuza agahita amukontakta direct adaciye ku muryango? Byabaho? Ntabwo bibaho.
nuwo mwana niyo yemeye ubwo butumira akagenda mu byukuri abagiye ariko ntabwo abagaragaje ko ari umwana ufite uburere no kuvuga ikirero iyo korari cyangwa umuvuga butumwa umupasiteri wo muri ADPR akenewe muri nditorero umuyobozi w'iryo torero yandikira umushumba mukuru amusaba umuvuga butumwa cyangwa iyo korari kandi umushumba mukuru niba hari ibintu yitaho cyane nkuko nibindi asanzwe byitaho icyo kintu cyitaho ntabwo ndabona na rimwe badusaba korari cyangwa umuvuga butumwa ngo tumwimane kereke iyo basanze hari ibindi bikorwa byateguwe nk'ubi korari Shalom Eglise Methodiste ngira ngo cyangwa Baptiste baherutse kutwandikira bayisaba bandikiye umushumba mukuru bayisaba itariki 10 z'ukwezi kwa 12 ko babashaka urwandiko turubonye mbaza president wa korari muriteguye ko mwazajya muri ritorero ko babashaka barebye kuri agenda yabo basanga icyo gihe bafite indi sorti muri paruwasi ya Muhima ku itorero ryitwa nationale turabahakanira ariko twabahanikaniye kubera ko bafite indi sorti iyo dusanga nta rugendo bafite rundi twari kubarekura tukanabaherekeza nicyo kimwe rero no kuza kuvuga ubutumwa iwacu birashoboka ko twakenera umuntu nkuko twakeneye mbonyi hanyuma process yo kumubona natwe tukayicamo akaza rero nta gitangaza kirimo no kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umuntu numva nta mpungenge mwagira ese hari korari cyo ntabwo nyuzwe kubera amahame ya ADPR twese tuzi turi hano nitubice hejuru uyu munsi nidukenera gutumira korari yo muri Catholique Evue Saint-Michel izaza nyarugengira iririmbe kuri stage ku gatuti hariya iririmbe ntekereza yuko iyo tugiye muri context dukorera mu murimo w'Imana no guhamagara no gutumira abo dufatanye umurimo nanone tureba abo duhuje imyizerere tukareba duhuje imyizerere rero kandi barahari benshi dushobora gukorana rero nta mpungenge ADPR nta kibazo cy'abavuga butumwa ifite nta kibazo cy'amakorari ifite nakubwiye Kigali dufite amakorari asaga 600 ariko bitabujije yuko haba byabaye ngombwa twareba ibyubaka ubwami bw'Imana kandi tukabikora yego hari icyo mutasubije hari ADPR twifuza hari indi rero tutifuzaga cyangwa hari indi turitse kubera iki hari ADPR twifuza ibyo uvuga nibyo dufite imvugo nziza ivuga kubaka ADPR twifuza iyo tubivuga duhera no kukubaka u Rwanda iyo tuvuga kubaka u Rwanda tuvuga kubaka u Rwanda twifuza u Rwanda rubereye abanyarwanda rubereye abana bacu u Rwanda rwiza iyo uvuze ADPR twifuza ubushatsi kuvuga ADPR nziza ni iyihe ni ADPR iri muri mission yahawe yasigiwe nk'itorero n'umwami yo kubwiriza ubutumwa bwiza no gufasha mu guhindura ubuzima bw'abantu mu buryo bwuzuye nk'uko icyerekezo cy'itorero ryacu kiri rero itifuzwa nikora ibinyuranye n'ibyo ngibyo mvuze rero itorero ryacu rimaze imyaka isaga 80 ni byiza ko abantu bakomeza bagatekereza batese niki cyakorwa kugira ngo nkuko twabivuze ejo tubiganira n'urubyiruko rwacu ni ibiki bindi bikwiriye gukomeza kunozwa ni ibiki bikwiriye kwitabwaho kurushaho
nibiki ibindi bikwiriye gutekerezwa nibiki dukwiriye kwanga kugira ngo tugere kuri ya ADPR twifuza twebwe abakuru abatoya ndetse n'igihugu n'Imana urakoze cyane ikindi nicyo mwende data yabajije avuga ati ese kuki mwahuje iyi concert no na ruriya rubyiruko aharaho ni initiative za korali ese nizitorero ntekereza yuko korali Shalom uko nabivuze ni korali y'Inyarugenge kandi ibarizwa muri ministeri y'abaririmbyi ibarizwa muri ministeri y'amakorali no kuvuga ngo ni imwe muri ministeri 10 zigize itorero rya Nyarugenge icyo bishatse kuvuga ni iki nanone nuko nta bikorwa iyo bakoze action plan barayizamura mu itorero tukahuza action plan zivuye mu maministeri mu makomisiyo tukakora action plan y'itorero nuko uvuga rero ibikorwa byacu tubihuriraho byose eh tubihuriraho byose hanyuma hagera no kumukubishyira mu bikorwa tukagendana niyo mpamvu mubona twazanye twarateguranye buriya niyo twagiye muri concert muri sortie ikarongi nahandi twateguranye eh turicara tukapangana tukavuze ati ibi birakwiye reka tugende ibi ntabwo byakunda uyu mwaka reka tubishyire umwaka utaha rero nuko dukora ni initiative twahuriyeho twese kandi tubonera kwiriye kandi turizera ko ubu bufatanye ni nabwo buba bukwiriye no mu byiciro byose no mu maministeri yandi yose murakoze ubundi tumenyereye ko ibintu byose bizamo festival babiri intercultural whatever kwera iki mwahisemo Shalom Gospel Festival kandi tubona ari ni kubera iki iri operation Impamvu twahisemo festival nuko icyambere izajya iba ngaruka mwaka icya kabiri ikintu kiba festival iyo gifite ibindi kibi bigiherekeje dufite aya ma pre event ari gukorwa n'ubundi azahora nkuko nabivuze nuko nari nabisobanuye mu bundi buryo twe uburyo dukoramo turaririmba ariko nababwiye ko tuba dufite n'ibindi bikorwa dukora ku ruhande ubwo tukajya kuri cyakindi babambajije hano ku munsi wo ku cyumweru nkuko nabivuze ko bari abasingo madaze okay urakoze ntago muri hano muri kino gikorwa cy'urukundo dufite uyu munsi tuva hano tujyamo ntago ari ukuvuga ngo nabakijijwe abo tugiye kureba ku murenge wa Kinyinya twakoranye n'inzego zite za leta bwite za leta no kuvuga ngo ntago ari itegeko kare umwa ADPR ashobora kwisanga ari umwa ADPR ariko harimo n'abatara ba ADPR cyo nacyo ndumva gishubijwe harimo okay kwebwe icyo twarebye nabo bantu aho bari ni site aho hantu tubisubiremo hari ama site yugiye mu nzego bwite za leta bagiye bafite ahantu bagiye baherereye niba ukoranye no mugi wa Kigali bakubwira ati tubafite Norvège tubafite Ikinyinya wowe yugiye rero twagiye tureba abantu nabo twagiye tureba idini barimo cyangwa se nibande hanyuma ku munsi nyirizina rero twabivuzeho ku muryango uzafungura saa 6 saa 8 tukaba dutangiye turasaba ko hari abantu rero nkuko mubona twambaye imipira turaza kubigarukaho nabyo nako reka mbivugireho rimwe dufite aba bantu n'abakunzi ba Shalom cyase n'undi muntu wese ushaka gukomezanya natwe muri Shalom Gospel Festival kugira ngo izanakomeze n'ubutaha turi kuyikorera icyo nakita nka mobilisation kuko bano usibye basingo madazi hari nabandi muzindi ngeri zindi ngero hari abana bo kumuhanda hari begiye batandukanye hari byinshi twazakora umuntu uzaba wambaye uyu mupira azahabwa uburenganzira bwo kwicara aho navuga hegere stage kuburyo abaririmba ba wundi uridinze indirimbo ashobora no kumutacinga cyase bajyana mu njyana y'indirimbo abo bantu rero twabafasha twabasaba yuko
umuntu uzaza uwo nguwe ku muryango ari uburyo protocole yacu ni ya hano kuri BK Arena biteguye azaza akabasha kugera aho ngaho. Ikindi twaza kubasaba kwibona imipira irahari irakoze tutanga hari ubishinzwe turaza kubahana nimero cyangwa se niba twabibahana na okay. Kanze mvuge nimero murahamagara ikorerwa mu mugi aho bita kuri Gloria ni haruguru isoko rya Nyarugenge. Ni 0788 77 01 01 yitwa Minani Jean d'Amour. 0788 77 01. Hari ikindi mwabajije ko hari ibindi bikorwa tuzakoreramo by'abantu bakitega muri konseri 1. Hari indirimbo zacu zisanzwe abantu bakunda, izo tuzazibaririmbira. Hari n'izindi navuga ko ari cyari ko zitari cyangwa kuko zimaze iminsi ziri kujya hanze abantu barazizi. Tuzahezagirwa reka bari kumvuga. Twariteguye korali ya RPC twaranasenze nkuko bisanzwe mu yandi makonseri twagiye dukora. Twizera ko n'ubu abantu bazataha bafashijwe n'ijambo ry'Imana n'intego yacu kandi twizera yuko izagerwaho. Hanyuma ariko ibyo bikorwa ntago bigenda gusa kuko izo ndirimbo zikenerwa kuzongera kugira ngo zibikwe zikomeze zivuge ubutumwa mu buryo nakita ko burambye. Hari uburyo ushobora kuririmba hariya umuntu akagenda agafashwa akigendera, ariko twe duteganya ko iya ndirimbo ikorwa hanyuma n'ikindi gihe ari mu rugo akikomeza ikamufasha. Cyangwa hano hazaza abantu 10,000 ariko Rwanda ni 16,000,000 zirenga ngira ngo ubu nabo batageza aha. Hari uburyo dushaka ko nyuma iza ndirimbo zizabageraho tuzazirikodinga tunazikorera amashusho, ariyo mpamvu tunasaba abafatanyabikorwa bacu bo mu gisata cy'itangazamakuru icyo nakita YouTube twumva yuko byabakiriya akazafatwa n'aba cameraman ba korali bazaba bari gufata ibyo bikorwa. Nta video izaba yemerewe kandi muziko dukorana neza, nta uradusaba interview ngo tuyange n'ubu turi hano na nyumujuka dufata korali yose twayiguha, ariko kuri uriya munsi kamera za video tuzemerera abandika mukandika. Ndumva kandi turabimenyereye kandi namwe muratwumva si ubwa mbere nako murumva icyo bishatse kuvuga. Ndumva icyo cyumvikanye. Hanyuma ikindi icyanyuma nasorezaho mukomeze mudukore mobilisation tubwirize abantu amahoro aboneke mu bantu. Amahoro yo mu mutima buriya arakomeye, ushobora kuba wari ariko ntusinzire, nicyo dushaka. Murakoze. Imipira iyi t-shirt dufite amabara abiri black na white, umukara n'umweru ni 600,000 by'amanyarwanda. No, umupira umwe t-shirt ni 600,000. Hanyuma niyo mpamvu twazizanye zose Lacoste ni 11,000. Hanyuma uriya perezida yambaye nka perezida nyine murabona ko utandukanye w'amaboko maremare ni 13,000. Hanyuma ubwo abantu bayikenera kuri ya nimero umubwira uwo ukeneye muri izo kategori eshatu. Murakoze. Ubwo ikindi turaza kukigarukaho kugira ngo twihutishe. Igiterane cyakozwe na Korali Hoziana hari mu 1995 nibwo nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye, nkava mu bintu byari bingose bitabi byari byaranyishe ibyagwa nari mpfuye nabi. Aho rero niho nakuye aka gasura mureba nariretse ryari rinzengereje. Nyarugenge muri ka gasengero ka kera gatoya niho cyari cyabereye, niho numvise ubutumwa bwiza numva nguwe neza kugeza no musa none. Ibindi rero ngira ngo ushinzwe kote technique arabasobanurira. Murakoze. Hanyuma kuvuga ngo uyu munsi ni single mothers ubu na youth seminar what next mwaka biterwa naho tugiye gukorera nabivuzeho. Umwaka ushize twari mu ntara, ibyo tubona bikenewe cyangwa se ikigezweho tujya muri domaine zitandukanye. Umwaka utaha bivuze ngo
tuzicara nabo bafatanyabikorwa bacu turebe igikenewe nacyo tugikorewe. Hanyuma hari kindi cya sound system. Reka mbivuge gutya. Reka mbagarandise ko sound system izaba ari nziza. Ntago waza muri BK Arena ngo uzane sound dukoresha bisanzwe. Twagerageje Shalom twebwe dukunda gukora icyo navuga ngo Yesu akwiye ibyiza. Harimwe bamwe bate bamwe muri twe babivuga. Rero ntago twaza hano ngo twongere tugire ibindi bitajyanye na hano. Saundi tuzakoresha. Na abengineers bazayikora na abasanzwe bakora mu hano. Bibe kriya ntago ari aro dufite iwacu twa Papa Beyonce muri korali ntago ari uzayikora. Izakorwa na abengineers bahangaha. Kandi ku rwego rwahangaha. Murakoze. Hanyuma reka icyabaterankunga hanyuma mushumba arasoreza ku kindi bakora. Ku kijyanye n'abaterankunga cyangwa abo twita abafatanyabikorwa, navuga harimo uburyo bubiri. Hari abafatanyabikorwa basanzwe bakora ari tuba dukorana umunsi ku munsi, hari umurongo n'ubundi usanzwe wo gufatikanya na korari no gutekereza kuri ibi bintu, nabo n'ubundi baba barabigizemo uruhare. Hari uburyo bagenda batera inkunga iki gikorwa bitewe n'uko umuntu yifite. Hanyuma hari n'abafatanyabikorwa mu rwego rwagutse ruri rusange, ibigo ama institution. Hari uburyo abakontakte cyangwa murabizi ko mu ma company agenda barimo cyangwa mu bigo ibintu bijyanye na corporate social responsibilities bagenda batanga, bagira uburyo bafasha abantu cyangwa ama association cyangwa mbese mu bijyanye n'ibi bitaramo cyangwa ama concert hari uburyo bayifasha. Ubwo rero turabakontakta benshi, rero harimo abagiye badufasha siritu muri bibigo mu murebye kuri izi afishe zose ziri hano, nabo bagiye barimo bagiye badutera inkunga uko bashoboye. Ndumva rero hari uburyo biba birorganize tukabakontakta, ababishoboye kadufasha, batabishoboye umunsi bakatubwira tuzabafasha kindi giye nkuko yavuze. Koko festival igirwa n'urwunge rw'ibikorwa bikurikirana kandi bigenda bigaruka, n'ubundi bazadufasha ikindi gihe kuko birakomeje. Ariko muri rusange navuga ngo ari abaterankunga cyangwa abafatanyabikorwa bakoreye basanzwe baradushyigikiye, ndetse n'ibyo bigo ibiri hano n'ibidahari byaradushyigikiye. Murakoze. Nagaruka jyewe ku cyabajijwe kijyanye no kuba Kristo cyangwa abakristo bishingiye ku ibarura ryakozwe bigaragara ko bagabanutse cyangwa bagabanuka. Genda bibona mu buryo bubiri. Ubwa mbere ho ntabwo gye navuga ko bwagabanutse cyangwa bugabanuka, ahubwo ibyaha byariyongeye. Kuko ntanze urugero rw'itorero ryacu rya Pentecote, ibarura ryagaragaje ko muri miliyoni 13 z'abanyarwanda dufitemo miliyoni hafi 3 2,800 no gukomeza uhereye igihe ryakorewe n'imibatizo dukoze muri iyi minsi nivuga butumwa miliyoni 3 twaba mvuga ko tuzikabakaba kuzegera. Ariko aho naho ntabwo ariho mbona ko aricyo twakwishimira. Icyo twakwishimira kurutaho nuko twabona abantu bava mu byaha, ibyaha bigabanuka, divorce zigabanuka, abiyahura bareka kwiyahura, ingo zisenyuka zikareka gusenyuka, abajya mu biyobyabwenge bakareka kubijyamo. Igihe tugezemo kiterambere ubwacyo cya developpe uburyo bwo gukora ibyaha mu buryo bworoshye kandi bwihuse,
ikoranabuhanga ngira ngo abatekereza ubukristo bwo hambere intambara abantu barwanaga nazo ikoranabuhanga ritaraba ryinshi za YouTube nibindi ntekereza ko umuvuduko w'ibyaha uko wari umeze kiriya gihe biratandukanye n'uyu munsi gutinganyi nibindi uko inzu amazu akorerwamo ibyaha arushizaho kwiyongera twe twafashe intego natwe yo kongera insengero kandi tukubaka insengero zijyanye n'igihe zigezweho yurebye muri muri uyu mujyi wa Kigali bahera Inyarugenge rusengero tuhafite rwiza ukaza hano hirya hano hepfo gato Iremera ukareba urusengero tuhafite duheruka gutaha kajya seje mu rusengero turo tuhuzuza narwo rwubatswe mu gihe gito ku cyumweru twashyize ibuye ryifatizo ku rusengero rushya rugiye kubakwa mu Gatenga ruzaba narwo rufite ubushobozi bwo kwakira abantu barenga 3000 ni igikorwa turiho dukora ku buryo muri uyu mujyi wa Kigali tuba tubafite insengero zijyanye n'uyu mujyi zijyanye n'abasirimu bawutuyemo ku buryo waza kuhasengera waza kurwicaramo yavuga ati ahantu nje mu byukuri ntabwo hasebeje ariko si nibyo gusa nk'ubu tuvugana turi mu cyumweru cyahariwe umuryango aho icyumweru cy'ubuzima bijyanye no kuvuga ngo ubwo mu minsi ishize twavuye mu cyumweru cy'umuryango reka noneho tugiye mu cyumweru cy'ubuzima ADEPR isanzwe ifite ibigondera buzima ifite nibitaro ariko reka tunashakishe tunegere abakristo tunegere abanyarwanda tubakangurire kwita ku buzima bw'abana kwita ku buzima bw'umubyeyi kwita ku buzima bw'umuryango kugira ngo muri ya cyakerekezo cyo guhindura abantu mu buryo bwuzuye tubabwirize ijambo ry'Imana twubaka insengero dukora ibitaramo byiza tunabikorera hano heza nkaha ariko tunagaruke tunababwire ngo ni byiza no kwita ku buzima ntabwo ari uko mbibona yuko amatorero itorero ryacu reka wenda mbari ryo mvuga cyane ko twe exploit abakristo ku buryo tubaka cyane reka duhere kuri iyi konseri yateguwe nta mukristo twigeze twaka amafaranga yo kuza muri BK Arena twaricaye turicarana na korali turicarana n'aba bagabo baterankunga n'abandi batari hano turavuga ngo ni gute dushobora kubona BK Arena birasaba iki turaza dusaba makuru hanyuma makuru yose tumaze kuyabona nibyo bya sound byose muvuga niki turavuga tuti imana ntikagire gute imana ntigasebe duhari turicara turebe igikwiriye kirakorwa kandi tutagiye mu bakristo nta mu kristo muzumva babwira ngo kugira ngo Shalom ize muri BK Arena banyatsaya ahubwo twaravuze ngo Imana ikwiriye guhabwa icyubahiro ahantu hose no muri BK Arena izahererwa icyubahiro murakoze hari uwabajije ikijyanye impamvu twashyize saa sita konseri zatangira saa munani kandi habamo amasaha yo kugira ngo abantu binjire niyo mpamvu twashyizemo amasaha abiri uzaza saa sita zinjira kugeza igihe sare izuzurira hanyuma hari uwabajije ati se ageze hano ashobora kubasha kubona uko yigenza kubijyanye n'icyo kurya cyari cyo kunywa iyi nyubako ibyo bintu byose birahari harimo andi ma company akoreramo hano akora izo service zo kwakira abantu icyo ngicyo nacyo rwose uhumure kandi baba bari ready hanyuma hari uwabajije kubera iki tutakoresheje kwiyandikisha event kugira ngo ijye kugera ku musozo haba harabaye inama nyinshi cyase n'uburyo bwinshi
ubwo buryo nubundi nibwo bwihuta mwese murabizi twese turabuzi ariko twagize imbogamizi iteye gutya event yacu twashatse ko iba open abantu bose bakaza hanyuma umuntu ashobora kwiyandikisha twagera kwa gatanu sari kuzura bikazarangira ataje harundi wari bubuze akabura ukwaza nyuma yo kuganira n'ababishinzwe hano twasanze uburyo bwiza nababwiye tuzakoresha wristband umuntu azaza wristband bayimuhe nizishira izo twakoze zihwanya n'umubare ujya mu hano ubwo niyo wakoreshaga abo kurije kuregistaringa murabizi ko ari n'igihe twazikoreshaga kugira ngo amakategorize agende atandukana rero kugira ngo twandike umuntu ntazaze ahubwo usange amazu umwanya twasaba ko umuntu yaza yagera hangaha ahubwo agahabwa wristband akinjira icyo nacyo ndumva tugisubije hari kindi cya sound ibindi ndaza kubireka abagenzi banjye basubize kuvuga ngo igeze ku kigero kingana iki abandi kwa kane baba batangiye sound ku settinga ubu uyu munsi kwa kane tuvugana ndi hano mu kiganiro kirekare imberetse ni foto abapakira ibyuma bamaze kugera hano kandi duteganya yuko twebwe kwa gatandatu tuzarara dukoze sound checking akorari ndabagarandisa ko sound nimugira ikibazo pe ababishinzwe kandi kindi nkuko tubitekereza ntaga bari ko biri hano haba amategeko yaho haba harimo izindi event hari umunsi mu masezerano mugirana haba harimo igihe cya setup haba harimo igihe gutyo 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 ibyo byose rero tugenda tubikurikiza uyu munsi twemerewe kwinjizamo ibikoresho tugatangira ndumva ibindi bagenzi banjye n'umushumba babikomeza murakoze nahera kuri iki cyabajijwe babaza impamvu iki giterane twakizanya ahantu hahenze kandi hashobora gukizwa umuntu umwe cyarashoboraga kujya ku misozi mu ntara zindi hagakizwa benshi twebwe intego yacu ni ukwamamaza ubutumwa bwiza hanyuma umurimo wo gukiza ni uwa Yesu kandi kuba tuje hano muri BK Arena ntabwo ari amateka atangiriye aha kuri Korali Shalom basobanuye uburyo bakoze ibiterane mu ntara zose z'igihugu ariko mwibuke ko hari n'ikindi gihe iyi korali yakoreye igiterane muri Serena ngira ngo icyo gihe Serena niyo hoteli yari igezweho muri icyo gihe hanyuma mu yindi myaka mike ishize bakoreye igiterane muri Convention Center rero ibi ni ibintu bya Shalom ntabwo ari bishya kuba tuje muri BK Arena bisobanuye iki ku misozi mu bibaya mu giturage aho tugenda tugafatanya imiganda n'abaturage tukarariyo mu byaro turabikora ariko no mu gisirimu no mu hantu heza no mu mugi n'ahantu hagezweho aho abasirimu baza kurebera indi myidagaduro bakwiriye no kuhaza bakahumvira ubutumwa bwiza bahuriye na Korali Shalom ndetse n'ijambo ry'Imana ikijyanye n'ikibazo cy'imyambarire bibaza ko Yesu uzaza atateze igitambaro muzemera yinjire ntabwo ntabwo iyi konseri yateguriwe aba usibye ko n'aba ADPR ntabwo ibibaranga ari ukwambara agatambaro no ntabwo ari byo ariko ntabwo tuje hano ngo tuzahurire n'abakristo bitorera ADPR ahubwo tuje ngo tuzahurire n'abantu bakwiriye kwakira ubutumwa bwiza abakwiriye kwakira ubutumwa bwiza baba bakijijwe baje gushyigikira
korali Shalom no kumva ubutumwa bwiza ariko n'abadakijijwe bashobora kuza nabo bakahurira no ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse hakaba habonekamo nabakizwa rero uko azaba yambaye kose imiryango irafunguye ahubwo azaze kare kugira ngo wa mugani imyanya itazashira atarinjira naho ubundi abantu bose imiryango irabugururiwe mwene data wabajije niba dutekereza tunizeye ko bari aba single mothers tugiye guha ibi bikoresho bizabafasha niba dutekereza ko bazavamo abadufasha ku kubwiriza ubutumwa bwiza bakabwira abagenzi babo bagakizwa birumvikana barabizi yuko abagiye kubafasha ari abakristo kandi turagira n'umwanya wo kubabwira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo waduhinduye kugira ngo nabo abatarahinduka bahindure ikiza kirimo twishimira nuko muri iki cyumweru gishize muri bo harimo nababatijwe harimo nabakijijwe bamaze kubatizwa rero n'urugero rwiza yuko bishoboka ko no muri bagenzi babo basigaye hari abakwakira Yesu nabo bagakizwa bakava mu byaha bakahindurirwa ubuzima na Yesu wabajije uruhare rw'itorero ADEPR aba rurembo rwa Kigali cyangwa na ADEPR muri rusange wenda reka mvuge gutyo ati uruhare rwa munyunuruhe ntabwo ari uko bakorari yarateguye none mwe mukaba mwaje gusa mugiye kuzaza gusa ubundi si giye wakagisubije iyo bagisubiza bo nka president byari kumvikana kurushaho ariko reka mbabwire yuko twafatanije muri byose haba mu gutegura mu bitekerezo aho gikwiriye kubera abakwiriye kuba bakirimo n'ibikoresho bikwiriye kukibonekamo rero najya nkubwire ngo twabafashije mvuze ngo twarabafashije waba ari umushinga wabo twaje kubafasha ubwo twafatanije muri byose kugira ngo bigere aho bigeze aha ndetse tunifuza ko bizaba byiza kuko kubera ko twafatanije n'icyabura n'icyagira ikibazo ntabwo cyaba ari ikibazo cya Shalom ahubwo cyaba ari ikibazo cya twese murakoze ndagisubiza nyine nk'umuririmbyi nk'umugenerwabikorwa se cyangwa nk'umufatanyabikorwa muri korali tugiramo ibintu bimeze nka famiye urabona turi benshi 140 kugira ngo perezida amenye ubuzima bwa buri muririmbyi byagorana ariko tugira amagurupe duhuriramo ari sosiyare ayo magurupe sosiyare amenya umuririmbyi wese buri muntu wese nyine bafite aho abarizwa afite umuyobozi w'iyo gurupe abarizwamo umuyobozi niwe umenya ubuzima bw'umuririmbyi wa gurupe ye hanyuma akabugeza aho bukenewe nko muri iki gikorwa ntabwo twebwe tujya twikoreza umuririmbyi bajya batwikoreza umutwaro ushobora kuremera umuririmbyi rwa ngo buri wese agera pare ashoboye niba wenda hari uwatanze 200,000 undi akaba ashobora kubona 5 n'urugero ntabwo bamubleminga abayobozi ngo bavuge ngo kuki yatanze 5 undi yaratanze 200 nubwo ngo ni bwa bufatanye ikindi ibyo bikorwa biri sosiyale turamenya niba ari uwabyaye adafite ubushobozi niba nk'ubu nko mu bwisungane mu kwivuza turabimenya tumenya famiye itafite mituweli muri korali igatangwa niba se hari uwarwaje umuntu igihe kirekire korali ikabyinjiramo yewe n'ibi bikorwa by'iki giterane hari abagenerwa bikorwa muri korali nabo ubwabo byabahereyeho
harabo korari yagize Angela kabagusubize ibindi muri interview sibyo yego mu uniforme mbese iyi event nabwo yibagiriwe yagiye hanze gusa ngo yibagirwe abaririmbyi ahubwo yahereyemo imbere muri korari buri wese nyine bamusindagiza uko ameze hanyuma ibona gusohoka ijya hanze murakoze ibyo bikorwa nabyo turabikora bijyanye no kugurira abantu za mituwere nko mu bitaramo twakoze muri iki gihe gishize twara abantu bagera mu 180 twaguriye mituwere ntago wajya kubaka iby'ahandi byiwawe bisenyuka turabanza tugakora iby'iwacu twagize umugisha wo kugira abaririmbyi bafite ubushobozi bafite amakampani naguha nk'urugero nkanjye mfite abaririmbyi muri Korali Shalom bakora muri kampani yanjye kandi baguhe neza bahembwa neza ubwo rero ibyo byose bikwagarandise ko abaririmbyi bacu nta kibazo mbere na mbere kadushime dushimire mushumba ururembo rwa Kigali dushimire namwe banyamakuru ya mudukorera umurimo ukomeye kuko uwirusizi ararita bone byabereya n'uwirusumo no muri Amerika rero umuhate wanyu turawubona umurimo wanyu turawubona turabashimiye hanyuma ikindi ngiye kubasaba muturemere natwe ariko na platform natwe mujye muvuga ko natwe tuzifite platform zose ubu ngubu zikora pardon oya zirahari turaziguha nicyo nari ngiye kujyaho dufite umugabo ubishinzwe hari ya Mabre ya hanyuma ibindi byose Mabure ni ushinzwe communication muri korali platform zacu zose arazibaha niwe muremure uri hano hanyuma ikindi nari ngiye gusorezaho ya hashtag yacu twende bike ikomeze muri iminsi ibiri sigaye itatu tuzaze tubwire abantu Kristo icya kabiri tukiva hano turabasaba ko n'ubundi mwakomeza tugafatanya tukajya kureba bano basingo madali iri nivuga butumwa Yesu yashyizemo agezeho arahitsa avuga ati nari meze gutya ntimwaza murekere tujye gusohoza iryo buvuga butumwa yadusigiye numva mu magambo make ndabashimiye murakoze.